Reka mbasuhuze mwe mwese muri mu bice bitandukanye bigize isi mukaba mwumva neza ururimi rw'ikinyarwanda. Mbanje kubabwira ibiri kuri iyi mihanda yacu by'umwihariko kuri uyu munsi wo kuwa gatanu. Natinze cyane, reka mere akubyazengurutse kuri mihanda mere hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, nkahera mu gihugu cya Tanzania. Bamwita Harmonize ni umwe mu bagabo bakunzwe cyane, yageze gutya nyuma y'igihe kinini, niba twabyita Operation Wasafi. Agaragaza icyatumye ava muri iri tsinda. Mu ngingo yagarutseho yavuze ko Diamond Platnumz ngo yizereraga mu kubahwa, ngo bityo rero umuntu utamwubashye bahita batangira kugirana ikibazo. Avuga indi ngingo ya kabiri ati ise wa Harmonize yaramurogaga. Ikindi ngo yakoranye na Burna Boy batabishaka. Izi ni zimwe mu ngingo yagiye agarukaho agaragaza akarengane yahuye nako ubwo yari akiri muri Wasafi, ariko abenshi bakaba batarabihaye agaciro bakumva ko ari we wazanye amakimbirane. Nyuma y'ibi byose yaje gusanga akurikije ukuntu abandi bashyira hamwe. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid. Wizkid ameanza kufanya collaboration na kina Drake, akina Chris Brown miaka 6-7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000. Lakini pia ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu. Unajua kwa Wizkid anafanya show hapa lazima Tems atakuepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy. Wamekuja pale kwenye ile show. Wananua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapoje. Vina chenewe mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia, tunatakiwa tuwe na kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na collaborate. Watu waone Harmonize na Eddie Kenzo, Harmonize na Blues Melody pamoja. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. Ibi ni nabyo byahise bitwambutsa hakurya y'amazi. N'abasore bacu berekeje mu gihugu cya Nigeria baherekeje Nemeye Platini witabiriye Afrima, aho ahataniye mu cyiciro cya Best Artist Duo or Group in Africa Contemporary, aho ibi bihembo n'ubundi bizatangwa ku cyumweru tariki ya 21 Ugushyingo i Lagos mu gihugu cya Nigeria. Si nibyo gusa, azahita anerekeza mu birori by'iserukiramuco rya Ecofest rizabera muri Sierra Leone kwa 26 kugeza kwa 27 Ugushyingo 2021. Ayo mashusho muri kubona n'uburyo bakiriwe. Ibyo ngiye kugarukaho rero nibi. Uyu musore mubona yitwa Antonio Mendes Ferreira, abenshi bamumenye mu itsinda rya Kalima, naryo bamenye abenshi bivuye kukuba uyu mukinnyi Cristiano Ronaldo yarumvikanye ari mu myitozo yumva indirimbo yabo. Ni itsinda rigizwe n'abasore babiri baturuka mu gihugu cya Portugal, ariko bakabakorera umuziki wabo muri Sao Tome and Principe. Yaje kwishimira ko yahuye na Platini muri ubu buryo. Make it so, nós estamos aqui para o Platini de Rwanda. Yeah, yeah. Ladies and gentlemen from Rwanda. From Rwanda, please, you already know Kalema, eh? Yeah, man. Urakoze banyarwanda mwabonye Kalema, turi kumwe hano muri Afrima. Big things are going. Byanze bikunze dushobora kwitega indirimbo ya Platini n'itsinda rya Kalema abenshi mwakunze. Ni na duheruka kumwumva ari ukubimeze we n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera. Urakoze cyane afande. Afande reka kuva ngo turarwanya itegeko utanatwangisha n'abaturage. Ntabwo turi mu kurwanya itegeko kandi afande reka twumvikane. Afande ntabwo turi mu kurwanya itegeko. Ntabwo turi mu kurwanya itegeko witubekera na dutega amatwi natwe tuvugisha ukuri. Afande tuguhamagaye kugira ngo tuganire itegeko ahubwo ni mwebwe muri mu kuryica.
itegeko ibyapa bya 60 iryo tegeko ubu warizomye mu gitondo ryigisha abaturage ni naryo twababwiye kwigisha abaturage rero afande reka afande witubekera afande witubekera reka twumvikane nyuma yuko Sam Karenzi yeguye ku nshingano ze zo kumunyamabanga w'ikipe ya Bugesera yongeye kumvikana avuga ibi twebwe icyo dushaka n'insinzi nzatushimisha kurusha ibindi byose dukomeze twandika amateka dutange n'ikika ngo ku ikipe ya Bugesera kuko n'ugufata ikipe y'urutsiro ukayikubita utayibabariye noneho Bugesera igatangira ikishyira mu mwanya numvise ko n'umunyamabanga agize ubwoba aregura ariko arahemutse nongereho ngo arahemutse cyane araduhemukiye kuba yeguye mbere yuko akorwa n'isoni Sam Karenzi wambabaje by the way uwo ni Kenis nyuma yuko umubare 40 muri iki cyumweru wakomeje kuba ikibazo ndetse akumvikana baza ati hanyuma hari umuntu hano ufite icyabaza aravuga ati se mu mugi hose ibyapa byabaye 40 yego mu mugi hose yego nyuma yuko kandi Angelie Mutabaruka yamugira inama nigira inama gutya reka nkugira inama yingira yigire inama nge ndigire ka nyigire basi jewe ninjya ku cyapa cyanditseho 60 nzahita ngenda muri 35 uti kunyine oh ya wikomeza kuyobya rubanda atwumvikane wana kabire ndavugiye hase kabire se ni wagiye niteka rya president ariko abapolisi we arabayobora baratubahana umukuru w'igihugu abivugaho muri ubu buryo nabonye abantu bavuga ko ukuntu bahanwa penalties n'amafaranga bakwangira ngo birareba police baza bitareba revenue authority cyangwa na revenue authority na irimo birakora arabwa ngo nta uhumeka abantu bagenda batanga amafaranga ya penalties warengeje birometro banzari mero nka 40 ku isaha uwo muvuduko banzari nk'uwo bamwe muri twe tumenyereye kugendesha amaguru tugenda Ndake hako bashatse gutubura amafaranga cyane kugira ngo Ndetse ahita nagaragaza ko ariko ntabwo ni ibintu bibiri tugomba guhuza Ntabwo nshaka ko tugira umuvuduko mwinshi cyane nawo ibivamo murabizi ariko nabwo ntabwo umuvuduko wawushyira hasi cyane ku buryo utazagera huye ndashaka ko nabwiye abapolisi ko nshaka ko tugira balance ni ibintu byakirewe neza kuri iyi mihanda yacu ni weekend reka tuyinjiremo twishimye kuko igiye gukosoka ni byinshi icyane ngira ngo mwamaze kubyumva ubundi muzaryoherwe nayo naho ku munsi wo kuwa mbere n'ubundi muri no turebera hamwe uko muri weekend byari byifashe amazina yanjye ni Hirwa Redemptus mukomeze muryoherwe n'ibiganiro Yego TV show tuba twabateguriye